dusuhuze cyane kandi ngwikaze nanone kuri iyi channel yanjye ya Udahogora. Uyu munsi twagarutse n'ubundi muri ya gahunda yo guteka, tukaba tugiye kurebera hamwe uburyo umuntu ashobora guteka boulette mu isosi, cyangwa se uburyo ushobora guteka nyine isosi ya boulette. Sinzi ubwo uko umuntu yabivuga, ariko ni boulette zirimo isosi. Reka rero mbereke uko nateguye iyi sosi. Izi ni poivro n'ibitunguru, hanyuma iyi ikaba inusu y'inyama ziseye z'inka, hanyuma rero ndashyiramo bya bitunguru na poivro. Mu bindi nshyiramo, ndashyiramo iyi black pepper, ndashyiramo ihagije, ndashyiramo akayiko kamwe gatoya. Hari abatangiye kumbwira yuko ibi bipimo nkoresha wenda hari uburyo buri wese atabibona, ariko akanyine kangana nka cya kiko gitoya cyo mu cyayi, niko rero nshyizemo. Ndashyiramo rero n'akayiko nanone kandi k'umunyu. Rero ikindi ndi buhite nkurikizaho ni ukumeneramo amagi, ndetse nkanashyiramo chapelure. Nabonye ko ari amagi abiri, ndayameneramo muri za nyama ziseye nashyizemo bya birungo, hanyuma nshyiremo n'igice cy'igikombe cya chapelure. Gusa ushobora no kugereranya ugakoresha nka kano gakombe kano gasanzwe, tuno dukombe abantu benshi bakoresha abana brosa. Uramutse udafite ibikombe byo ibikombe nyine byo gupimisha byabugenewe, wagakoresha ugakoresha igice cy'agakombe, hanyuma ugashyiramo chapelure n'ifu y'umugati, hanyuma ukavanga. Noneho wamara kubivanga neza, bimaze kwivanga, ukagenda ukoramo utubumbe nyine twa boulette, ifu y'umugati n'aya magi, nibyo bituma bifatana. Ntubiteke ngo ubone birimo biragenda bishwanyuka. Hari indi video nakoze yuko umuntu ashobora gukora boulette noneho zumutse, niho ushobora kuba wareba urebeye kuri iyi channel, hanyuma ukareba uko umuntu agenda abumba boulette mbere yo kuziteka. Rero ndaziteka hano ku ipanu, kubera ko ku ipanu niho uba uri kureba neza ibintu uri guteka, ubu byegereye neza. Ariko ushobora no guteka mu isafuriya, gusa uramutse ubishyize ku ipanu nibwo ubu bireba neza, nibwo ubu ubasha guhindura neza. Ni naho hajyaho byinshi, kubera ko abantu benshi ubusanga duteka mu masafuriya adafite mu ndiba hanini cyane. Uramutse ufite isafuriya rero yagutse munsi, nta kibazo wayikoresha. Gusa muri ubu buryo bwo kugira ngo izi boulette zibanze zikawuke cyangwa se zibanze zumuke, ndazitekera ku ipanu, ugenda uhindura nyine gake gake, ureba yuko zigenda zifata kano kabara muri kubona, nkaho nabanje guteka mbere akabara hafite. Zose ukagenda uzihindura neza, utuma zigenda nyine zifata akabara, zigenda zimera neza. Gusa ziraza gushya neza cyane ziri mu isosi, uzicaniraho hano nyine, ariko ukaza kuziha umwanya uhagije wo gutogota mu isosi, zikabona no gushya na mo imbere. Nimara rero kubona zifashe akabara neza, ndahita nzishyira mu isafuriya noneho yo gukoreramo isosi. Kamwe kashwanyutse, ariko ntago biri grave, ndakomeza nziteke neza. Uramutse nyine ufite nk'ipanu ifukuye, ipanu yateka isosi, birushaho kuba byiza nyine ku buryo byose bitekera ku ipanu. Hanyuma rero ndahita nshyiramo sosi tomate, gusa ushobora kuba wakoresha inyanya, ariko bikanaba byiza cyane uramutse wazirapye cyangwa se waziseye, kubera yuko izi boulette ntago zishaka ngo ukomeze uzigaragura cyane. Kandi inyanya kubera ko uba ugomba kurindira nyine kugira ngo zifate umwanya wo gushya, zireke nyine kuba zikirimo
ibintu nyine zishiremo ububisi zize kubyara isosi byafata umwanya munini cyane kurusha uko wakoresha sosi tomate cyangwa se inyanya ziseye uramutse uzifite wazikoresha hanyuma rero ukagenda ugaragura muri ziburete wirinda kugaragura cyane kugira ngo zidashanguka. Gutegura rero burete muri ubu buryo busanga byoroshye cyane bitwara n'umwanya mutoya kurusha guteka inyama bisanzwe uramutse wikundira nko kurya akanyama ariko ukaba wumva udafite umwanya munini cyane wo gucanira wo kugira ute kwa kundi nyine guteka inyama ushobora kuba wakikorera aka gasosi ka burete hanyuma ukaryoherwa. Rero ukomeza kugenda ugaragura gake gake urindira nyine ko iriya sosi tomate nayo ishya ishiramo ububisi niba ariko nabivuga hanyuma warangiza ugahita ushyiramo amazi aringaniye ndapimisha ka kantu nari nakatiyemo za puwavuro n'ibitunguru hanyuma mpime utudusahane tubiri amazi noneho mpite mpfundikira ndindire yuko ino sosi nyine iza gutogota cyane bihagije umwanya uhagije ku buryo izi burete ziri bugende zigashya neza mbese mu buryo bushimishije umaze gusukamo amazi birumvikana urongera ukagaraguraho gatoya kugira ngo bimere neza bibe byegeranye sosi tomate yawe washyize muri izi burete ikwiremo hose. Wongeramo wenda uranatestinga ukagerageza kumva umunyu urimo uko waba umeze noneho bitewe n'umunyu urya cyangwa se umunyu ukunda ukaba wakongeramo akandi kunyu gakeya rero nanjye ngiye kongeramo umunyu mukeya kugira ngo ino sosi nyine ize gushya ifite umunyu uhagije ukwiriye. Maze kubikora gutya rero ngo nyine nta kindi kiba gisigaye uretse gupfundikira ugacanira ku muriro mukeya uringaniye ukarindira ko biza gutogota neza bigakora isosi nziza cyane yegeranye mugiye guhita mwibonera mu kanya. Isosi yacu irimo burete rero ngiyi yahiye yatunganye urabona ko ni isosi imeze neza cyane ni isosi ushobora kuyirisha wenda spaghetti ushobora kuyirisha ibyo ushaka byose nyine urabona ko imeze neza iregeranye iraryoshye mushobora kuza bigerageza mukambwira uko byari bimeze naho ubutaha mwari kumwe nanjye udahogora Vanessa peace bye.